Ari uriya muntu bita Rwaka tugiye kureba. Umva, ni umunyamanyanga bimwe ushoboye bimuzana ibintu by'ubugoryi, ubundi amanyanga ye akayabazanaho. Ibyo ni akazi kanyu, ni amafaranga muri butahane, kandi mudatahana amafaranga do nibataduca amande sinzi. Ibyo ni akazi kawe rero. Ubwo turagiye baduhereze amafaranga, nta kindi kitujyanye. Amasaha rwose abakuze, ariko Kigali kubaho ndabona ibintu byarabaye hatari. Rero kujya tunywa amazi byarimba, tugashiramo n'agasupadip kugira ngo nibura aryohe, uretse kwigondera agacupa ko byatunaniye. Ubuse umuntu wumvise kunywa neza ugira ngo uyu munsi agasupadip rwose ubu ko kamenekara. Karyoshye. Abantu banywa ji nta kintu baturuja. Hagarara neza, dore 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 ibintu bisigaye byoroshye bo kamere ku muneke. Ariko se ubundi ubu uwo Rwaka wigize umutubuzi ku ngufu, ubu ningerayo rwose amafaranga y'itsinda ndataha nataha. Tugiye kureba n'amafaranga yonyine, akaduhereza amafaranga tukayashyira perezida, mwumvishe? Yego. Aho tugende nyine tumureba, ariko natuzanyeho ibintu by'amanyanga ndamuzi. Aya nta by'amanyanga. Akajinda kikuzanye. Yo, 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 yo. Kaneke rwose, nibyo rwose. Mbega kaneke rwose! Rwaka, Rwaka, Rwaka! Wiki. Mwiriwe se kwa Rwaka? Twiriwe hano hari ikintu hasanze. Ubona umeze neza cyane. Umeze neza njye. Icyaka cyakwishe. Ntabwo uzi ko i Kigali byakomeye, nta no kwakira abashyitsi se, Rwaka? Eh? Nta no kwakira abashyitsi. Mwari mwantumye ko muri buze kunsura? Twagutumye, ariko n'ubundi twari tugiye kureba wa mudamu hariya ruguru mu itsinda, ariko nyine twabanza kuza kureba Rwaka. Eh, abantu narabamenye. Ubwo rero mwaje, ariko kutabona dushobora kubona ko nari Ariko nyine ntabwo twari tuje kurya, ahubwo twari tuje kureba ngo tugire ikintu tukubwira. We muhumbure, okay, uvuze neza, akira ku kaji muramuhumbuye Rwaka. Ntabwo uzi ukuntu uri umuntu mwiza. Bongeye mbagira ngo abaturage b'inaha bajye bankumbura, baze bansure, akira ku muganga, baze bansure, wumva bansura rwose ubona yewe urataka, ariko ntacyo akira. Rwaka, uri umuntu mwiza, nabivuze. Ubasha kwishyuza yakwishyuza kwa Rwaka. Nta no kwakira. Ni mu mwana mu cyangwa kandi rwose. Reka ncurure, Rwaka, ubayeho neza. Ubu nta mu mudugudu rero, ubu abaturage bose basigaye baza kumbwira buri munsi. Umusubije se nongeye gusoma? Ariko itonde, bazanye na nini hano? Wowe wajya guhaha mbajye nguhaye, ntabwo nguhe ngo nini hano, nta n'isoni. Nsomye gatoya, ntabwo ndongera nsomeho. Yagusaba mu gishanga. Ntabwo uzi Ntabwo umusozi uzamuke wa gicuku. Mbese niba uzamutse umusozi ibyo birambiwe. Wareba mu gishanga nakugira ngo Aya Rwaka, ibyo ngibyo reka tujye tubyihorere. Nimubwire ikintu kibagiye, mwagenzwa n'iki? Hari icyo twabashakira rero, ariko hari amafaranga y'itsinda. Amafaranga y'iki? Y'itsinda. Hanyuma? None twe tuyakeneye, umudamu twe tugiye kureba wo mu itsinda kugira ngo tuyamushyire, tuje kuyashaka rero. Amafaranga y'itsinda? Y'itsinda. Yandi mwangurije ukwezi gushize? Cyane twashakaga. Mboreka rero mbabazi, sibyo? None se reba reba reba, muraje mu ibyanjye, sibyo? Mwanje munandiriye ibyanjye, hanyuma bihwaniyemo, urumva mugere mugabane umwe mu itsinda ko ibintu bihwaniyemo, uri kumva? Karanga. Rwaka. Bishoboka, reka reka. Ni ibyo byawe ko ubuse. Reka twumvikane ku neza. Ariko se Aka kantu mwere muri kaba kambaye. Wakanyweraga iki? Ubu se Ase Rwaka, none se? Sinzi niba wari urimo urakira abashyitsi, nibyo rero bituma utaduhereza amafaranga y'itsinda ryacu. Nta mushyitsi wo mu itsinda ubaho uri kumva. Mwebwe turahorana n'abashyitsi ba heza. Ubu mukanya n'ijyana hepfo ku isanze, ntabwo ngusanga uhagaze nk'umunyonzi wabuze umugenzi. Reka mbabwize ukuri, uri kumva, njyewe nta mafaranga mbarimo. Njyewe muraje murayaririye, ahubwo njyewe mwababwiye ko mwayaririye, rwaka nta mafaranga ndi mu itsinda. Kano kagabo turagatimbura. Byerekana igenda. Turagutimbura, turagutimbura, ntabwo waducika, ntabwo waducika. Itonde, ntabwo waducika. Reka reka mbabwire, sibyo? Njyewe mureke kumfata nk'umujura, mureke kumfata nk'umujura. Utari umujura se mwanze kudaha yacu? Ntabwo muri ibyanjye. Mwe turi byose ko watwakira. Ngiye kumuniga. None urabona abantu bataneye iwanjye, urabona bataneye. Byageze gute? Wowe ninde? Haje n'umuturage noneho. Reka dusome, reka Aya musome. nimutuze mutubwire ikintu byagenze. Reka mbwira wa muturage, mujye kure nyine, kereka n'uyu naha ndaza uzi ko mwanera hano mukangendana baba nigasha. Reka mbwira wa muturage, sibyo? Wowe nawe uranasobanutse, ufite ubwenge buzima, sibyo? Hano abantu baje kunyishyuza amafaranga, sibyo? Ngo yo mu itsinda bageze hano iwanjye, banyweye jus yanjye, umugati barawuriye, nawe mfite iminota 5 barayiriye, hanyuma barangije baravuze ngo bari kunyishyuza. None njyewe nibagende, ibyo ngibyo bariye babijyane. Siko bimeze wa muturage? Ntabwo bibaho, muraneye iwanjye. Ese n'ubu Mbese mwebwe murafatanyije ahubwo mbimenye? Oya. Mwebwe mushaka kuba mufatanyije mbese? Wowe reka mbanze mubaze wa mudamu, wowe umuntu yaze wowe ukanga kumwakira. Hoya nyine, urumva wowe mwaje muzanye inda nini, muje kwishyuza amafaranga. Kanyumvi ahubwo Ntabwo mwebwe mwari mushobora kuza kuba musaba mufatanyije. bibiri. Nabibonye murafatanyije. Bari mwatsi yatwakiye nk'abashyitsi. Nyine ahubwo ntabwo mwari kurya ngo munaze mumwishyure. Mbakiriye iwanjye gute, uri Abo kumva? bantu bazanye inda mbi hano iwacu. Mbakiriye iwanjye gute muneye saa 6? Iyo muza kunyishyuza n'umugoroba cyangwa mu gitondo, ni gute mucunga saa 6 zigeze mwe tujye kwishyuza rwaka ngo rwaka ngo rwaka? Narambonye ko simba. Abo rwaka nicyo cyaha. Ndababwira ngo ngiye kubatimbura mumvira hano, mugende mu rwanjye. Icyo nari negereje ni umuturage yaje mpereza ijagi yanjye, rekura. Reka ibi byose niba muba Mumvire iwanjye, mumvire iwanjye, mujye kubwira itsinda ko nabambuye. Nyine tuzahura, tuzahura, uzabibona. Ntabwo nshaka kuvuga, genda. Buriya abantu b'inaha bose narabashoboye, bafite inda nk'ubu, baraje umukati barahubura, umuneke barahira, mbese bayimaze, narabashobora. Bari bazi ko baje gukunda iwanjye, bumva ngo baje kugira ngo itsinda, itsinda ngenda, ariko niba baje bakangira ibintu naguze amafaranga 500, 500 yo muri COVID, umenya karute y'50,000 Umva. itaraza. Ahubwo mwana bari abantu bazanye inda mbi. Akira somo Bakatwinywera. cura cura, dore urwanya, bari kuniga, bari bamfashe, dore bari ngo tubarinda bakuyikuramo. Nabo ubundi. Ariko nyine- Ariko se ko ndeba nawe uzanye inda nini hano, ndeba nawe uzanye inda nini, ko ndeba uzanye inda nini? Nari mfite icyaka, ariko reka mbanze nongere mbanze weho, ariko nawe usigaye ugenda mbi Rwanda. Reka twicare na hariya rwose, tuve nawe mu mbuga.